Urabyibuka sha Runyori? Wigana primaire cyagiye ku giti sha, uranyibuka ku giti? Ariko ko mbona wisetsa, ntabwo ubyibuka ukuntu witereteshwa Ubwo uramunyibukije. We n'aka gakobwa ko mu manga. Mugabe firi. Najyaga kubona nkabona barahise inyuma y'ishuri, bagiye kuri cya giti cy'umwembe. Ariko mwabaga mugiye Mwabaga mugiye mu biki? Mwabaga mugiye Nabaga ngiye kumusobanurira reka. Umusobanuro tijya asubira munsi y'igiti. Niho fraîcheur zizira. Mwabaga mugiye gufata Ngera akayaga. unyota. Eh. Ndamuzi ntiyoroshye. Uramuzi, ariko njye se Kuva na mugabo kera uranzi. Twarabyirukanye turi abana bato. No mu bwana wajyaga kubona ngo barimo barihishana. Ukabona barimo ukabona bihishana, baragiye mu ntusi, bihishana. ukabona baragiye. Babeshya babeshya. Babeshya. Jewe rero buriya najyaga, buriya nari mfite umukobwa wo kwa minisitiri nateretaga, burya cyagiye mu bitambonaga, nabaga nagiye munsi Wowe y'ishuri. n'ibyo kwa minisitiri. Mugisha ukuri. Ujya aboroheje ni abakire gusa. Oya, bora tuba tuganira bisanzwe, ko njye mba nereta abo kwa noza kwa minisitiri. Njye mfite mfite njyewe Wigize n'amanimero yabo nyigabo hano. ngo uri semugabo. Mugabo. Njye mfite n'amanimero yabo hano, ntabwo mubyibuka, ariko njye noneho Umugabo aracyari. igihe twabaga turi gukina match, buriya umukobwa wa minisitiri yabaga yaje ni Mandre. Uzi ukuntu yambwiraga ati: "Wese mugabo n'iwacu nunahagera nzababwira ko wewe uri n'umuntu mwiza, kuri n'umuntu wewe unakomeye cyane." Ubwo urabizi njye nari inkaze Mugabo abashaje. sinjya nteretse None ubu umukobwa byagenze bw'inaha ngaha. None Yewe se Ibyo ni ibyo kwa minisitiri. Aha nababwira icyo perezida arampamagaye: "Allô?" Ha. "Yes perezida." Ye, narindi mu nama muri karitsiye, ariko ndaje nyine dupange. Ngo minisitiri w'ingabo ngo azaza ejo, ngo azaza ejo. Apo nanjye nzaba mpari, nzaza nta kibazo. Sawa, merci, sawa. Mujye mvugana na ba perezida. Wowe ngo uvugana na perezida. Ni perezida. Uravugana na perezida yahageze. Ni uw'abanyonzi se? Ni perezida w'abanyonzi. W'abanyonzi. W'igihugu buriya ntabwo mubizi. Nubwo twiganaga primaire nari ndi maneko. Yego. Nari ndi maneko, najyaga no perezida mbabwira n'ahantu atuye se. Atuye hano neza neza, hano neza, kubera ibihugu byinshi barabagiye. Oya, atuye mu Atuye hano neza neza Nyacyonga. Nyacyonga murahazi se? Mwari mwahagera? Mwari mwarenga hano hepfo? Mwari mwarenga hano hepfo Rusine? Ndampaye. Mwari mwarenga hano hepfo Rusine? Karabaye. Njyewe na perezida buriya. Batuye Nyacyonga. Batuye Nyacyonga nyine hano. Nyacyonga hagana. Ubundi Nyabugogo we urahazi? Nyabugogo ndahazi. Reka mbarangire n'inzira ica. Urangira inzira. Urabona iyo ugeze hano kaje vuba, urahazi, uhita utambika werekeza i Gatuna. Yampaye nka. Gatuna si ugiye Uganda? Ntabwo urahazi se? Nyine iyo ugeze i Gatuna hari umuhanda ubwo byora arabwenge. Ugeze i Gatuna. Uhita ugaruka. Uhita ugaruka. Werekeza i Kigali. Ah, njye mba amazi ahantu. Ukongera ukagaruka werekeza. Se mugabo, urumva umukingara. Shaduka rimaneye ko. Noneho rero hari ahandi hantu nzi haba abana bakiri hano bajya bita kwa Makuza. Uzi ubwo muri downtown niho Ujya kwa Makuza. Ujya kwa Makuza wanyura hehe? Uzajya kwa Makuza. Wanyura hehe? Ariko Ko ubundi tuba tutanahazi? Ikintu uhagaraho kikigenza murakizi, bacyita tapirura. Ngo ni Kwa Makuza kibamo, uretse wenda ko videwo zanjye nazisibye. Ngo ni tapirura. Nifotoranyije na Kagame, ubundi zashize. Iyo ugiye noneho rero aho ngaho mu Kiyovu, uca hano Rusine, ugahita uzamuka hejuru zakurisha, murahazi? Ikiyovu cya Nyacyonga. Ikiyovu cya Nyacyonga. Mwese uwo perezida atuye. Ntabwo mwari muhazi, ariko kiki we kiki, reka nkubwire, uretse kuba ibyo turiya mugahama wahera za nka z'iwanyu. Njyewe uranzi, reba isaha mba nambaye, iyi ni perezida. Hano harimo na za kamera ubu ngubu, n'amajwi yanyu nayafashe. Ubu ngubu ni mukina, ahubwo ndabafungisha. Ubwo Uretse ko nureba muri inshuti nabi, zanjye. Ibyo uri kuvuga ngo ujya ngo mu Kiyovu anyura ngo hariya ngo yambuka ikiraro ngo kizamuka ngo Njyewe n'umusaza. Nureba nabi. Njyewe na Nureba perezida nabi, nureba turaziranye. nabi. Nureba nabi, RIB inyuze aha hepfo Nibutse ko umuntu uyikoramo ari inshuti yanjye. Ah, ntiri Ahubwo bugusige. bahamagarize. Nihindura imanuka. Reka njyewe noneho Ntiri nigendere. bukugireho. Noneho murebe Ujye ko he? njyewe maneko. Ujye he? Urajya. Urajya. Ariko reba agasuti mba nambaye, ubu se waba utari uwo kwa perezida ukakaza? Ah, perezida. Njye nkorana na perezida sha. Muramukereka nigendere, mwebwe byarabayobeye. Uragaragaye. Cyakora mwambwiye nkabashakira akazi. Uragaragaye. Mwambwiye Kigeli, wambwiye ngo gushakira akazi ukareka kwambara bodaboda. Wirirwa uvomera 50. Ujya kwa perezida. Buriya cyagenda nasuye karitsiye naje Kwa kuneka. perezida. Waba uri kuneka. Nari ndimo ndi muri Ubundi se maneka biragutwara. Maneko Mbizi mbizi neza perezida. Bereka. Perezida ushinzwe iby'amakoperative y'amagare atuye na cyo. Uyu wasanga atari n'uw'amagare. Nta makuru mufite. Ni perezida baziranye w'abajura. Niwe yatuye. Wasanga ari uw'abajura. Umujura yambara gutya. Dore twigana mu Umujura yambara nta gutya. munsi w'ubusa tutambara. Oya murabeho. Muramuke. Uramuke.